wowe wumva niwe muntu wireferaho cyane? Birumvikana yego ntago amera nk'umuntu ijana ku ijana, gusa hari umuntu ureba ukabona ko hari icyo wamukuro cyangwa se ukumva hari icyo wifuza kuba wagira nk'ibyo afite wenda. Kuri njyewe numva Imana imaye karite zimwe nk'izo muzamu kwizera Olivier, ubwo ngenda avuga hano hafi mu Rwanda nk'izo muzamu kwizera Olivier uko numwe mu bazamu nkunda cyane. Ya mbona ko ndamutse nkirinye nk'ibyo kwizera Olivier byamfasha kugira ngo izina ryangire zamuke vuba.